hari na rimwe wari wateka muri urugo ariko kondisiyo iyo nzigombe kuba iri mu gipango yonyine nta bandi bantu bariho rwose ahubwo yicara hano ino mwana ahubwo kankomeze ndebe ko nanasoza kadusi narindimo naho ubundi nizere ko atakurakaje sibyo ntabwo byabura mama kufata umubyeyi wakubyara wakureze kamwita indaya oya rwose birabi byanarangiye mwana rwose byarangiye sibyo no byarangiye rwose duhita tunabyirinda sibyo ahubwo reka nanjye nitegure nge mu kazi naho ubundi rwose uhita ubyibagirwa bira nta nubwo byabaye sibyo mana yanjye koko noneho kenoka ntahuye ndabigenza gute ubu se ko aka kazi ariko kari kantunze ubu noneho ndabitaramo ki koko gusa aha hantu uko ariho najyaga nakirira abakiriya ubu noneho ndabajyana hehe ubu se nuko noneho yajya ko yabica neza neza mana yanjye cyangwa se uwashaka indi nzu ku ruhande akaba ariho nzajya mbakirira reka mpamagara umukomisiyoneri ubwira nshakire inzu ahantu kure hano naho ubundi rwose kaba kabaye ngomba gukomeza kubaho kandi ngatunga umwana wanjye nkaba no mu nzu nziza mana bimfashemo Andrew ni ano muvugana ndagira ngo unshakire inzu urumva hari umugore w'umushuti wanjye eno uri kuri hano nicyenda umva ngiye mu kazi akiri mu bitanu ugende ujye uhara ku isoko uhahe uze uteke si ubundi urabishobora ubu uzi gutegura neza ku buryo umuntu yaza akarya mva kandi mbese ujya ku ishuri ntabwo niyaranjira nkateka muri gato z'abajama twabana uzi ko abatipo zitungana abo bashatse abandi bakabungu bibana mu mageto izo bana muhuriye hehe hari na rimwe wari wateka muri uru rugo nubwo nta na rimwe nari bwateke ariko umenye ko ku ishuri nyine nagiyeho muri geto z'abandi bajama nyine nkabafasha nyine ibyo ni ahantu bihuriye ariko ese buriya wemera ko ibiryo byo mu rugo bitandukanye cyane n'ibyo muri geto mwaryaga nyine ni ukwiyaranje nyine harimo iby'ibanze reka umuntu yabasha guteka nawe ni ukuri maze mfite n'umushinga nshaka kugeza ariko reka mubaze ino tujye tuvugisha ukuri ubwa goronomi na veterineri wizi ubu ngubu bihuriye no guteka
mwigaga no guteka se siko mfite n'umushinga nifuza ko tuza kwicara tukaganira umushinga se bwo kwa nshake n'umbi 500 cyangwa 700 ako ayo mashaga aguvanye ku ishuri yagusajije ubu umushinga w'umbi 500 baho sawa nkubwizwe nkubu nyembaye nka 700 sibyo cyangwa 500 nkagenda kubaka ikiraro mu cyaro ariko tukubana mu mujyi nkubaka ikiraro nanze nkabagura nk'inkoko z'ibihumbi 444 cyangwa n'ibibwana by'inguru maze gukura rero wowe ibyo rero ndabikwigiye reka mvuye ku ishuri nakureka uzi ko iyi nzu nyishyura ibihumbi 200 nibyo nenda gukurura nyine imitwaro twigira mu cyaro aho wakodesha inzu ya make nk'imyaka ibiri twaziyubakira iyacu bizinesi zo mu cyaro reka nizo zisigaye zifite amafaranga zo mu mujyi zirahegoye njyewe ntabwo nava mu mujyi rero ngo njye mu cyaro akazi kanjye kaba mu mujyi saa nyine ubwo ngubwo urasanga niba ahubwo ibyo bintu uvuze turaza kubiganira teke ndaje ubwo turavuga akazi keza umva rero impamvu itumye nje kukureba muteze amatwi ni nacyo cyanzanye umva hari umudamu w'inshuti yanjye ntabwo ari hano hafi arashaka inzu y'ibyumba bibiri na salo na dushe na tuwarete mo imbere ariko kondisiyo iyo nzu igomba kuba iri mu gipangu yonyine nta bandi bantu bariho ikibazo si inzu nese urazifite njye ndazifite eshatu kandi ziri ku muhanda ibyumba bibiri na salo na dushe na tuwarete genda urahitamo iyo wumva ikunyuze reka ikibazo ntabwo ari njyewe ushaka inzu erega wowe urahamubereye ni nk'aho nawe ubwe ahari dore ikibazo cy'abakomisiyoneri rero uba ugiye kugenda uzamura imisozi kandi njye nabikubwiye oye ni ku muhanda tugende nta nubwo ari kure ako ni akazi kanjye ibindi ubimbaza